Ujya mu kazi? Waje se tukagenda ukajya twomoreza. Ariko ujya usara nyine. Ibi bintu utangiye mu gitondo wagiye unyubaha nk'umugabo mukuru wawe. Barabyanze se? Kandi iyi mico mutagiye kwiga muri abana batoya ntabwo aba ari sawa. Ubu utangiye kumfata ku ngufu. Nanyambuka tugenda. None se tuvugishe ukuri, ugiye no kumfima muri make? Ndi kukubwira neza. Ukubwira neza utangiye kumfata mu mashati. Aha, si wumva ko aje? Ntabwo uri kubibona se? Ubuse naje hano kwifotoza. Kuki wanaye mu buriri utaje ngo ukore inshingano zawe? Kandi rero ugiye kumbana akasamutwe. Nose wa mugore we ko ugiye kunanirana, sibyo? Njyewe uragira ngo nzajye nkwicundebaho buri mwanya, buri segonda, buri madakika. Ntuze wanzaniye iki hano? Nakuzaniye iki se? Ntabwo wabyuka ukagira icyo ukora hano mu rugo, ugakoropa, dore usigara uhemye. Uwo musuti wawe wajya ubagurutse ugakora akazi ko mu rugo. Ese zo nizo nshingano zanzaniye hano zonyine? Inshingano zawe kuki wowe wansize mu buriri? Chere ibyo ntabwo ari byo, ni ukuri. None ubwo ugamije iki? Ugamije nyine ngo tugende gukora inshingano zawe. Ndi ipunda se? Ku buryo njye nzajya mbikora nk'isazi. Uzi ko ujye kuzamaramo ubwenge. Maze kuba igiporoporo rwose. Biriya bintu iyo ubikoze cyane ubura ubwenge. Ntabwo wari ubizi. Na kodase wabimenya gute uri kunsahura? Ndi kugusahura gute chérie? None se vitamini ngiye kuma. Uzi ko no gusoma igitabo bisigaye binanira nkabanza guhengereza. Genda koresha, ambara, utangire ukora akazi. Pumbafu bebe. Karibu. Isawa ko zindutse se ma? Bebe ndashaka cyane. Ushaka ibiki ubwo? Nese icyo utumva neza. Ntabwo ndi kubyumva neza. Ibintu umuntu ashaka rega biba ari byinshi. Ushaka ibiki? Rero umuntu mukuru icyo nshaka urakizi. Kivuge nyine. Va mu magambo y'impine ushyire mu magambo arambuye. Urashaka iki? Bebe ndashaka ujya kunkoreza. Kugukoreza kuki? Kunda se? Tugende nidushyika mu cyumba ndahakwereka. Ushaka muri make ko tujya mu cyumba? Ntabwo nshaka kujya mu cyumba kuko sinshaka kuryama n'amasaha. Haguruka. Uwo ninde? Uwo ninde? Baramutse. Wabitse kazi. Cyane nanjye gufata akayaga ka hano muri salo. Tugende mu cyumba rero ujye gufatirayo imiyaga ndakumva. Oya mu cyumba ntahazi. Wahaze se? Njye naguhaze. Njye mu cyumba nahaze. Hagurutse uwo musutize tugende.